Munyaranda hanga avuze ati afande barase ibarase ibaze vuremo kujya kwiruka hano umuntu waje guhiga imibere eh nase nkubu ngubu mvuye mu cyaro mvuye gusura umuryango umuryango wanje bazi konje kubahahira cyo kurya ejo bazampamagara ati eyo ese nta n'igihumbi ufite ngo twohereze ku mwana meze nabi ubwo se murumva tuzabaho dute Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 18 z'ukwa 8 2020 nibwo abanyerondo bo mu murenge wa Gatsata bakubiswe n'abatwara abagenzi ku magare abazwi nk'abanyonzi mu gace ka Kanyonyomba bo mu murenge wa Gatsata ngo impamvu zibi ni umukwabo wari wateguwe n'ubuyobozi mu rwego rwo guca bakora aka kazi ko gutwara abagenzi ku magare ngo mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bitari byakabakomorera ubwo aba banyerondo basimbukiraga aya magare bagatangira kuyata muri yombo yarari mu maparkingi atandukanye ngo aba banyonzi baje kwirara muri bano banyerondo barabahuragura ubundi ngo babashakira n'inkamba z'amabuye barabirukanga na karahava ubwo twageraga twasanze ibingibi byahoshejwe ngo kubera ko polisi yahise yagoboka ariko bamwe mu batwara abagenzi ku magare n'ubusanzwe ntibatinye gushyira amajwi yabo ejuru bavuga ko ibingibi babikoze ngo kubera yuko aho kugira ngo inzara ibicire mu ngo bahitamo kuza bagatwara abagenzi ku magare ngaho kugira ngo bajye kwiba ubundi ukuntu bigenze akamoto ka Gatsata gatangiye gafata amagare gahiri hano hirya Kanyonyomba karagiye amwe ka depoza hano hirya ku kagari karagaruka ubwo hari abandi bari bakugenda n'amaguru bafata amagara ari ku ruhande gutya ubwo barayafashe babugiriza imodoka hano hirya kuri alimentation hatuvuye hano hirya none ubwo hagira mu umwe mu bo bari bayatse abaragiye aruriye amagara atangiye gukuramo ashyira hasi abandi barayafashe ubwo abanyerondo nabo babatangiye kurwana na babandi bari gufata amagara n'ibiki byose baratambitse bageze ahangaha mbese urebye niho barwaniye cyane bikaze ubwo umupolisi na bararebye abura uko yabigenza ahita ye ngibuye ryavuzaga ubuhuha ryari rimo rivuza ubuhuha hano hari n'uwo bamenye umutwe umunyonzi hariho n'umunyerondo nawe wangiritse wakomeretse mbese ubwo byari uruhurirane ubona abari mu makosa ni bane n'aba banyerondo n'abo banyonzi bagiye ikintu nabonye wenda gutwara ntibyemewe ariko nanone kujya gufata umuntu umutura hasi umugusha muri aya mapave n'amakaburimbo ibisebe nk'uwo munyonzi yarinze kujya kumene ku mutwe ariko ari kuva ku igare bo baraje batangiye gukubita ubwo nawe ubwo n'abandi banyonzi aho hafi bari bahari babitangiye fight nuko ubwo nakorwa iki kugira ngo ayo makimbirane hagati y'abanyerondo n'abanyonzi bibyahosha gusa tugomba koroherana kuko umuntu wenda niba buri no mucyaha ntabwo agomba kuza gufata turahasa guhutuza n'ibiki byose wumve ko hari icyaha kirenze wakoze kuko n'abandi baratwara n'abamotari baratwara abanyiganya amagare nayo nubwo atari yarekugwa ariko nabwo kujya mu muhanda ni inzara ntabwo ari ukuvuga ngo ntibaze amategeko ni inzara ibitera kuko nta mfashanyo yo kurya bafite n'ibiki byose urumva rero aba ari ikibazo umusore nawe waruhaye Anje nari mpare nayo ndo munyonzi nyongera hano. Nawe unyongera hano? Eh. Ngira ibibaye. Ibibaye si byo ngiye ko nandi kuva Karuruma ngeze Beravi nkumva amatari barimo baravuga ngo imbere byakaze ni duhagarara. Nahise ngiye magarara ngo makanye nyoma. Ngeze hano nsanga birarangiye barimo baragenda. Ariko abanyonzi rwose turarenga. Ku buryo dore n'umuti. Imiti gutwara gahita. Uyaruko. Ariko turashonje. Kuva barekura nta kintu bigeze baduha n'ubu bahagarika umuntu bakabona ari buryo ki none ko mutangiye kurwana n'inzego z'umutekano ntabwo turwana bo bazanamo ibintu byo kwiyemera nimba umuntu agukirishije ku ruhande ugahagarara agatangira gukubita igiti ntabwo ari inka bakubita ni umuntu kandi umuntu ararakara nanjye nkarakara ambwiye ngo va ku igare ukureho uwo mugenzi nabikora ariko kuza gukubita badukangisha icyo bari cyo ntabwo byashoboka mubona ibi bizakemuka bite Oya ni ukutuvuganira bakatubwira ibisabwa tukabikora ibyo byo kuvuga ngo igare nta musoro ryinjiza muri leta bakagombye kuvuga ngo ririnjiza ayangaya tugasora bikumvikana ubu se nk'iyo mu kwezi bagufashemo bakakwandikira 2020 baba bazi ko ari igiceri cy'ijana utwarira baba bumva ko 2020 yakuye bakaguha n'igifagitire kidashinga ngo urabikije ni sako se ubikije ubuzishyura uzajya kubikura zari cyo gipapuro impande y'ibihumbi 20
Ndewe iki ni igipapuro bandikira abantu ngurabikije muri sako. Ubu se umuntu azajya kubikuza. Ayo mande muyacibwa nandi bwa bangani. Acibwa na police. Ah, ya magara giye ubwo nukuvuga kugira ngo ribone utanga ayo mafaranga 1100. Eh? Kugira ngo yabone. Urabona ayo magitansi yose ari 1100 niyo yanditseho sinzi niba ora wasomye ukari. Ubwo barakubwira ngo yajya kwishyura kuri sako twishyura ku kuntuza kuri banke y'Irondo. Niyo byanditseho naho hose urebye utwo dupapuro niko twanditseho. Ubwo rero twebwe bakagenda bakaduhigare nuko tugataha. Wahura nabo bakongera bakagufata. Wabereka fagitire maje kwishyura. Ngibyo nitubire bava kwigare. Ese ubu wabumva 1100 uri umunyonzi mu cyumweru kimwe. Wumva bya yava he? Nagushaka kurya ntitunanirana ntidushyiraho ingufu ariko nimba umuntu aguhagaritse vaho. Urakoze cyane. Nawe tubwire papa. Ya nago mbeze nago nari. Ubundi batereze tugakora bakaduha amabwiriza dukurikiza ariko tugakora. Nimba ari niyo miti tukayigura. Tubwire kuri iyi mirwano ibaye hagati yanyu n'abanyerondo. Imirwano yacu n'abanyerondo. Abanyerondo baraje. Abanyerondo baraje. Batukubita ngo tuve ku magare twiparike ahantu. Tubabaze se muratubaze iki? Ngo nimuve ku magare kuko gukora ntabwo byemewe. Nuko baraza turabaraza batubwira ngo tuvuge ku magare ariko uko twari ko tubibonye baduhohoteye baduhohoteye rwose hari n'uwo bamennye ijisho rwose bamumera ijisho w'umunyonzi mwatuvuganira rero mwatuvuganira rwose ubundi se kuki mujya mu muhanda kandi amagare atari yemererwa gutwara kujya mu muhanda twebwe tuba twahanye metero nk'uko babivuze tubana metero nk'uko babivuze ko bavuga ngo igare ntigemewe wari bumviyo bakomoye bavuga ngo igare ntigemere gutwara abantu ntibavuga ngo rirahagaze cyangwa ryemere gutwara abantu kuki batavuga ati nirigomeze rifungwe ahubwo bakifungurira ibindi igare bakareka ntibavuga ngo ntiryemere gutwara abantu cyangwa se riremerewe kuki batakituvugaho basa nk'aho batwibagiwe bivuze ngo kurwana n'aba banyerondo ni ikibazo cy'ubwihebyi cyangwa nta bwihebe nta n'imbaraga dufite ahubwo ni inzara ibitera ni inzara n'ese waba waburaye ukarwana ese wazajya kwiba ufite igare mu nzu akujya wuzibe kandi ukaza ufite wakora ntabwo wajya kwiba ibi kandi binashimangirwa n'abaturage bavuga ko ngo bano banyonzi bakagombye gutekerezwaho bakagaruka mu muhanda bagatwara abagenzi ngaho kugira ngo bazahitemo inzira yo kuba mabandi rwose ni inzara abana bararengana ni inzara rwose ni mubarwaneho murabukuru mwabagenzi namwe bavugane maho ubuvugitse narabe ukuntu yabona ikintu cyo kurya kuko ntazajya kwiba kandi afite igare mu nzu yagiye mu muhanda bakamuha 200 nawe akayarya ariko inzara no gushyamirana n'inzego z'umutekano ni iki gushyamirana wenze nyine wenzara bakavuga ati ndabahona kandi njye kwiba afite akuma kanjye ntabwo bakibavuga no mu makuru umva batavuga umunyonzi rwose wumva umunyonzi atakibaho kandi nawe akeneye kurya baravuga ati umumotari bamushyize hirya ntakiri gukora ariko bakamwigaho ejo bakavuga ati jya mu muhanda ujye gukora ariko umumotari wa munyonzi we ntabwo avugwa avuga se ngiye nzabahona aba i Kigali mu nzu yishyura amazi aragurwa none se nzabahona akagenda akajya mu muhanda ndebe ko nabona 200 noneho bazanya gutabaza aza rero ntizinamubwire neza bagapfa gusumira nyine bagatera amagare mu modoka urumva rero nawe ntabwo areka nawe kuvuga nawe ukuntu wabigenza niko nakorwa iki noneho icyo nabona rero ni uko nyine mwabarwanaho nabo mukaba bakaba abanyarwanda nabo mukabavugira ubundi se si abanyarwanda reka tubona babashyize ku ruhande baba abanyamahanga ntabwo bakibarwa nk'abanyonzi abanyonzi ntabwo ari abanyarwanda reka babakiza ku ruhande baba abanyamahanga rwose uba nta munyonzi ufite agaciro nta jambo rwose umunyonzi afite naryo tugenda mu muhanda tubona nta jambo umunyonzi agira haba ku manywa haba ajya nta jambo umunyonzi agira naryo rwose nabo niyo babaha agaciro amenye ko ari umunyarwanda amenye ko ari umuntu nawe akeneye kubaho ntose baraza bafata igare bashaka kurya umunyonzi nawe agashaka kurya iyo bafashe n'aboshya inka bagakubita reka haba ari kurengana rwose mubaha ubuvugizi nabo mumenye ko ari abanyarwanda nabo baha agaciro nk'abaturage bimeze nabi hagarara hano
mubwire ikibazo cy'abanyonzi ro kiri hano si kindi bikomoka ku nzara urumwe twe turasonza tukabukuntu tukabigenza kugaza mu muhanda abanyarwanda bakaza bakadufata bakadukuta bakadukomeretsa nta kindi rwose kandi natwe tudukeneye kurya twamunze twishyura ibishingwe turabyishyura mutekano turawishyura bonako byava he mutukora uvugize hejuru baturekana natwe tubashe kwishakira icyo kwirira pe ni ikibazo tugarike ku kibazo kibaye none aha kimirwano n'amabuye yateragwaga bigenze bite ikibazo kimirwano rwango baje bafata umunyonzi yaramari igendera bamukura ku igare bamukubita inkwe namwe nano ahangaha gutya araroboka hava amaraso niko guhita avuga ati ntabwo wancika utagiye kumvuza amagare se bafashe bazapakira hano abanyonzi barano bose bavuga ati ntabwo mutwere amagare n'umugenzi wacu muramwangije mutwere kumuvuza nta kindi kintu akiri ikintu nta zindi mpamvu aho ngaho ntiwavuye umutekano muke w'abanyonzi n'abasore umutekano naho ngaho bivuze mwumva hakorwa iki rwose mugiye mutwere ubuvugizi hejuru ku bantu batubashe kudusumbya ubushobozi batureke rwose tubashe kwishakira ibirayi duhere inzara imeze nabi rwose murakoze nama wavugaga ngo hari baramukubisa arakomeretsa nk'aba akagiye kumuvuza bagiye kumufunga kandi aribo bamukubisa none ubwo abanyerondo babahozaho inkoni buri munsi baradukubita baradukubita reba tu isi inkoni reba isi inkoni aha ntabwo bampondaguye none se ubu ngubu urabona tuzakora iki uburyo inkoni zigiye kubagira ibimuga neza neza bari kudukubita rwose ntibari gutuma dushaka ibirayi nzajya kwiba nzajya kwiba none se kandi kwiba nabyo biraba ikibazo rwose ndumva mwatukorera ubuvugizi ndabanyitaniye nk'uruvenera twebwe dufite ikibazo hano mu muhanda nk'ubu twari dufite amakoperative aduhagarariye buri munyonzi buri hano mu muhanda afite ahantu abarizwa ese nk'ubu ngubu ngiye gukunda gutya ushobora kuba rukabona ndi umwana ariko mfite umwana ngaburira niba mfite akagare kanjye nkaba mbyukiramo hano mu muhanda nkoresha imbaraga pe nubwo tuzi ko iyi ndwara ihari twese tuzi ko ari icyorezo badutegeka icyo gukora niba ari umuti tugura umuti niba urabona nk'umunyonzi mfata amafaranga mu ntoki menya ngo mfashe amafaranga nk'inshuro zingahe mfite wa muti mbashe kuvuga nti reka nishyire arukore nagiye nkora amafaranga bagira ikintu badutegeka natwe tuba dufite imiryango duhahira ntabwo baba batubona mwaha mu muhanda ntabwo turi inzererezi dufite imiryango tuba dufite aho tuyajyana ntabwo turi abasinzi ntabwo tuyakora tujya mu ndaya urumva tuba dufite imiryango nk'ubungubu ubu nshobora gutaha namenetse uwo mutwe bawumenwe kandi umuryango umenwe n'abandi n'abandi bari abanyerondo none hari umunyerondo ahangaha uvuze ati afande barase ibarase ibaze vuremo kujya kwiruka ahantu umuntu waje guhiga imibereho nasa nk'ubungubu mvuye mu cyaro mvuye gusura umuryango umuryango wanjye bazi ko nje kubahahira icyo kurya ejo bazampamagara ati yewe ese nta n'igihumbi ufite ngo utwohereze ku mwana ameze nabi ubwo se murumva tuzabaho dute kwirinda ni ngombwa tugomba kwirinda kuko indwara turabizi irahari ariko nk'uko abandi nabo bahiga imibereho natwe batureke kabisa umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Munyaneza Aimable nawe ashimangira ko abanyerondo bo muri uyu murenge bakubiswe bitoroshye n'abanyonzi ngo ariko iki kibazo bakaba batangiye gukurikirana ababigizemo uruhare bivuze koko muri iki gitondo hari operesheni twazindukiyemo ijyanye no guca akajagari k'abanyonzi mu rwego rwo guhangana n'ingaruka n'icyorezo cya covid-19 muri uko rero gukora iyo operation habayeho ikibazo aho abanyonzi bari bihaye gufungura iseta kandi nk'uko mubizi nta mabwiriza ntabwo bemerera kuba barafunguye baje rero gushyamirana n'abanyerondo si ugushyamirana kunda ahubwo n'urugomo rwabayeho rw'abanyonzi bahuhutuye abanyerondo bacu ni ikibazo rero turi gukurikirana ababigizemo uruhare bagahanwa nk'uko amabwiriza n'amategeko abiteganya neza kuri ubu hari abanyerondo baba bamaze gutabwa muri yombi ku bw'icyo gikorwa cyabaye bo kugeza ubu aba banyirabayazana barazwi banyirabayazana bo muri abo banyonzi barazwi barimo barashakishwa ku buryo mu gihe
kitari kinini baraba bafashwe ubusanzwe gushyamirana kwa teje iki kibazo nyirizi bombo nta sinavuga ngo ni ikibazo kikomeye cyane ki ariko nanone ntikinoroshye iyo umuturage agira cyagatigi agatinyo kumunyerundo w'umwugo uri mu kazi ke ntago bari bari ikibazo cyoroshye n'ayo mpamvu tutari buze kubijenjekera ikindi ari nacyo gikomeye buturi guhangana nacyo ni icyo nyine kijyanye no gukumira icyo ari cyo cyose cyatuma iki cyorezo gikomeza gukwirakwira rero ntago turi buze kujenjeka imbaraga zose turakomeza tuzishyiremo kugira ngo uwo ari we wese wakwiha kurenga ku mabwiriza yashyizweho n'inzego zifitiye ububasha mu rwego rwo gukumira iki cyorezo hafatwa ingamba zikomeye zo kugira ngo abireke kuko bano banyonzi bavuga ko ibi bisa n'imyigaragambyo cyangwa se kwigomeka babiterwa n'inzara ivuza ubuhuha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yagize ati imfashanyo ariko ntago bigeze begera ubuyobozi ngo bazibure ikindi iyo igihugu kiri ku rugamba kiba kiri ku rugamba ni ukuvuga ngo hari amabwiriza asabwa kugira ngo imirimo iyo ari yo yose ikorwe abanyonzi nta handi sanitayiza bafite nta buryo bw'ubwirinzi bafite nta mazi yo gukaraba nta buryo bw'isuku bafite ndetse nabo batwaye nta buryo bw'isuku baba bafite rero kugira ngo bishore mu mikorere nk'iyo ngiyo ishyira ubuzima bwabo ubwabo mu kaga ndetse n'ubwabo batwaye biba ngombwa ko nk'inzego z'ubuyobozi tugira ingamba dufata kugira ngo mu gihe gitegerezwa andi mabwiriza azaza azagenga imikorere yabo ntago twashyigikira ko bakomeza gukora mu kajagari niyo mpamvu rwose igihe cyose mubwiriza cyangwa se ibindi byemezo bigamije kubungabunga ubuzima bwabo bitari byasohoka turakomeza gukumira rwose ko bakomeza kugira icyo babangamira mu ngamba nziza z'igihugu cyafashe ubutumwa nabaha ni uko bagira disipurine igihugu kirabatekereza igihugu kirabakunda ntago bakwiye kwiroha mu bintu byo bwabyo byo ni urugomo hari amategeko abihana nayo mpamvu ababigizemo uruhare bose barakurikiranwa kandi bagahanwa hanyuma ubundi bagakomeza bagakurikiza ingamba zashyizweho zo gukumira iki cyorezo bagakomeza kugira isuku aho bari bagakomeza kubahiriza amabwiriza nk'uko yatanzwe ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu murenge buvuga ko budacika intege mu gukomeza kurwanya aba bakora aka kazi ko gutwara abagenzi ku magare ngo kubera yuko batari bakomorerwa n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kandi ko mu kurwanya icyorezo cya COVID-19 batagomba kujenjeka. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi.